Ubuzima bw'uyu munsi bwugarijwe n'amayeri n'ubwirasi buvanze n'icyifuzo cyo kugaragara neza mu maso y'abandi. Ntibihagije rero kubona abantu benshi barishyizeho amaboko, barubatse urubumbiro rw'amakabyankuru kugira ngo batere abandi ubwuzu. Isi ihora idusaba kuba abo tutari bo. Kwiyoberanya byabaye nk'ibisanzwe, nyamara igihishe inyuma y'iyo myitwarire ni ukwiyica buhoro buhoro. Fyodor Dostoevsky mu gitabo cye yise The Brothers Karamazov yabivuzeho neza ati The greatest deception is to deceive oneself. Ugenekereje mu rurimi rw'Ikinyarwanda bisobanura ko icyaha cyangwa se ikosa rikomeye kuruta ayandi yose ni ukwibeshya ubwawe. Iri jambo rifite uburemere budasanzwe kuko umuntu wiyoberanya si uko aba ahanganye n'abandi gusa, ahubwo nawe ubwe aba arwana n'intege nke z'imbere muri we, aba ahanganye nawe ubwe, aba ashaka guhisha uwo ari we ku buryo amaherezo bimusiga ari umunyamibabaro, umutima warabaye nk'imbabura. Kuki abantu biyoberanya ntibemere kuba bo bari bo? Ibanga rya mbere ry'ukuri ni uko abantu biyoberanya atari uko babishaka, ahubwo nuko baba batinya ukuri kwabo. Batinya ko nibigaragaza nk'uko bari bazafatwa nk'abadashoboye, nk'abatagaragara neza, cyangwa se bakangwa n'abandi. Ubwoba bwo kudakundwa, gutukwa, kutemerwa ndetse no gutekerezwaho nabi nibwo butuma umuntu yubaka ikimenyetso kigaragara nk'icyiza imbere y'abantu, nubwo imbere muri we haba hari umwijima wuzuye gutinya, agahinda, imvune ndetse no kubura amahoro. Mu miryango, mu kazi ndetse no mu buzima rusange ubona abantu benshi bihinduranya, ntibase n'imimerere yabo y'ukuri, bakambara isura itari iyabo. Uko kurwana n'ukuri, gushaka guhisha abo bari bo, kuza gushinga imizi, bikabyara ikinyoma kirambye kitavuguruzwa, aho umuntu aba nk'umusitari mu bandi ariko imbere muri we yarabaye umunyagitugu ku mutima we, umutima we uhora umuhata. Ibi nibyo bita kwihemukira, kuko uba wariyambuye uburenganzira bwawe bwo kuba uri we. Ni ukuvuga ko uba wariyambuye uburenganzira nawe uba wirenganya. Abantu biyoberanya baba mu buzima buteye ubwoba kurusha abandi. Kwiyoberanya gusiga umuntu atakigira umutuzo n'amahoro. Uhora wikanga ko hari uwabona ukuri kwawe, uhorana impungenge ko isura yawe cyangwa ikintu wubatse mu bandi ukacyubaka ndetse no muri sosiyete gishobora gusenyuka igihe icyo ari cyo cyose. Ibi bituma ubuzima bwa buri munsi buba nk'intambara yo kubeshya, kwiyoberanya no guhatiriza kugaragara uko utari. Ikindi gitera ubwoba gikomeye ni uko iyo abantu baguhaye urukundo, bagushatseho ubucuti cyangwa se bagusabye kubaha isura wubatse, utinya ko nibamenya ukuri kwawe bazaguhunga. None se niba ubayeho mu bwoba bwo gutakaza urukundo wahawe, inshuti wungutse cyangwa se icyubahiro kubera ukuri kwawe, ubwo ntiwiciye ubuzima utazagezwaho n'abandi. Kwiyoberanya ni ukwiyubakira gereza warangiza ukayifungiramo, nyamara wumva ko ari ukwirengera. Mu by'ukuri, ukuri niko gushyira igihagararo ku buzima. Iyo umuntu yiyoberanya aba atakaje igicumbi cy'ubumuntu. Ukuri n'ubwiyoroshye ni impamvu ya nyayo abantu baba bagomba kuyumva mu magorwa menshi, aho kugira ngo bubakire ukuri kwabo ku kinyoma. Biza kurangira ikinyoma cyabo gisenyutse, nk'uko Yesu Kristo yabivuze ati, umuntu wubaka inzu yo ku musenyi, iyo imvura iguye n'imiyaga bikaza irasenyuka yose. Mateyo 7:26-27. Igihe wiyoberanya cyangwa se ubaye mu buzima bwo kwishushanya, ibi nibyo bikuzira. Kwiyoberanya bifite ingaruka zikomeye ku buzima bw'umwuka, ubwenge ndetse n'imibanire. Iyo umuntu amaze igihe kinini yiyoberanya, bituma atakaza ubwigenge. Ntugira uburenganzira bwo kuba uri we. Ugira ubwoba bwo kuvuga ibyo utekereza, kwambara uko wifuza ndetse no gukunda abo wifuza. Ikindi kandi wikururira agahinda. Kwiyoberanya ni nk'uburozi bwica buhoro buhoro. Buri munsi ubuhungabanye wumva utari uwo ukeneye kuba. Ikindi kandi cya gatatu, usa n'uwigabije ubuzima. Niba utinya kugaragaza ukuri kwawe, ntabwo uriho, uri kwishyira mu bubata bw'ibitekerezo by'abandi. Ikindi kandi utakaza umubano nyawo, nta nshuti nyayo, nta muryango nyawo, nta rukundo rw'ukuri ushobora kubakira ku kinyoma. Niba utaruzi neza ubuzima bw'umuntu, mu kintu gituma bubaho neza harimo n'ukuri. Iyo wemeye ukuri kwawe, niyo byagusaba kwakira intege nke zawe, uba uri kwigirira imbaraga y'amahirwe. Igihe wicaye ukareka ikinyoma ukavuga uti ndi umunyantege nke, aha mfite imbaraga, aha ntazo mfite, icyo gihe uba watangiye ubuzima bushya bwuzuye amahoro. Umwanditsi Mark Twain nawe yabivuzeho agira ati, if you tell the truth you don't have to remember anything. Ni ukuvuga ko igihe cyose nuvuga ukuri ntacyo ufite cyo kwibuka cyangwa se nta kindi ubusigaranye cyo kwishinja. Ariko iyo wiyoberanya uba wubatse inzu yawe y'ibinyoma kandi ugomba guhora witwararika ngo itazasenyuka. Ariko iyo ubayeho mu kuri ubaho mu bwisanzure, utekanye kandi wuzuye amahoro y'umutima.
Abantu benshi birirwa bahigwa n'ibinyoma byabo, birirwa basobanura ibyo bari baratwikiriye. Aho kugira ngo ubeho uhunga ukuri kwawe, byaba byiza wemeye ukuri, ukarwana intambara yo kuba uriwe ndetse no kuba waremewe kuba, aho kurwana intambara yo kubeshya isi. Ubuzima busasirwa n'ukuri. Ubuzima bw'abiyoberanya busa n'inzozi mbi zidashira. Kwiyoberanya ntabwo bizaguhesha kubaho neza, ahubwo uzisanga waratakaje ubuzima bwawe. Tekereza neza niba ishusho utanga ariyo yawe koko. Ni Horebu Mwindaji wumvaga. Mine is your prey. Kora subscribe, share, like and comment.